Iwacu mu rwa Gasabo zirashinjagira, cyo ngwino tuzirore, yeah. Ntacyo nabonye mu buzima cyandutiye ubukwe. Iwacu rwose rukanza iwanyu ku. Iwacu rwose rukanza iwanyu ku mubiri. Munini nzajyayo ryari ko makumbu. Muraho neza, twongeye kwishimira twongeye kubasuhuza tubishimira kubera ko hashize igihe kinini tutabonana mu bitaramo bitandukanye hano hanze nk'uko mwari mutuzi bo, ibitaramo biri live, gusabana, tukabagezaho ibihangano byacu mukumbuye. Ariko noneho ubu nibwo buryo turiho turakoresha abahanzi muri rusange kugira ngo babashe kubona ibihangano byacu, kugira ngo mubashe gutaramana natwe, kugira ngo twongere kubakumbuza ibihe twanyuzemo byiza ubwo twataramanaga mu bitaramo hirya no hino. Noneho ubu tugiye kujya dutaramana muri ubu buryo bugizwe n'imbuga nkoranyambaga. Ubu rero ni Mavenge Studio muri kumwe, ugiye kujya bagezaho ibitaramo mu nganzo nziza, mu njyana nziza, ya ncurango yo mukumbuye na wa muryo uryana akara ntawibagiwe. Ariko kandi noneho n'ibindi bishya tubabikiye bitandukanye tugiye kujya tubagezaho umunsi ku wundi, icyumweru ku kindi, ukwezi ku kundi. Murakoze cyane kandi mutegerezanye amatsiko, tugiye kujya tubagezaho ibintu byiza cyane. Inyambo z'iwacu mu rwa Gasabo zirashinjagira, cyo ngwino tuzirore, yeah.